Mwami ariko tugirire ubuntu, birakomeye. Birakomeye, ariko ni ngombwa ko dutinda kuri iyi ngingo, tukagaragaza uburyo icyaha cyinjiye mu muntu nyine, ku buryo kijya mu ndiba zose, ku buryo n'aho yahungira hose. Hari ukuntu umuntu yumva ibi ngibi ariko akavuga ngo: "Ariko buriya njyewe nubwo wenda nkora ibi n'ibi, ariko mba no muri korali." Hari n'ibindi. Mfasha abakene, sibyo? Agahita atekereza ati: "Ariko wenda habaho ikigereranyo." Nubwo Habaho gushyira ku munzani. Habaho gushyira ku munzani, kuko ibibi byanjye ntabwo ari byinshi wenda kurusha ibyiza. Ese ubundi uyu muntu umeze gutya, uvuka agomera Imana, ubuzima bwe bukabigaragaza mu kutayumvira, sibyo? Ubundi hari ibyiza bihari ku buryo ashobora kubihungiramo nyine, akavuga ati: "Byo wenda nubwo nakoze icyo, ariko hari aho bazi aho ducumura, ko ntibazi aho twihanira." Afite ahandi hantu yihisha nyine muri iyo myambaro ye aba yiremeye. Wenda mbere yuko tuza gusubiza icyo kibazo, hari n'ikindi, ibi byo kumenya uburyo twimbitse turi abanyabyaha burundu, twibiriye mu byaha, sibyo? Ukabisobanura tukagera ku mutima wabyo, umuntu akagera aho acakira neza akumva.